Ntumuzi burya itabaye isobeza impekenya. Nzaramba buriya nawe amaherezo ye ndagabura nkagaburira ubusa. Koko se angana kuriya ra? Erega ahubwo bushaka n'imbuto. Ngo iki? Niko se Anye, uratangira cyangwa urarangije? Yewe, ndatangira da. Aka kanya nkubonye uzamuka hariya nibwo ukigera aha? Aka kanya rwose nta nubwo ndamara n'iminota 5. Ariko ubwo nyine uba uzi ko bimbangamiye rwose, si uko siporo yo kugenda n'amaguru ikorwa rwose. Mbabarira basi. Ahubwo se chou? Ndakumva. Ubwo ngize amahirwe nkaba ndi kumwe nawe, reka nkwibarize. Nyamara ushatse wacisha make, bannya kuyumye n'imbwa y'umunyarwanda. Ugize ngo iki, nyiragatini, nyiragapyisi? Ugeze naho kunyita imbwa mu rugo rwanjye niyubakiye? Umva rero, noneho ijambo arutse pu, nukuri rukamubona haravuze ingoma. Nukomeza kunyerega imbere, iyo mpanga ndayimena. Igitangaza ewe, aha ntakumiro. Ese nyiragapyi, ninde mwavuganaga? Ni wa musazi nyiramatama wo hirya hariya ku Gasharu. Agiye he? Reka ntukambaze y'abasazi. We yaraje kunsaba amavuta yo kwisiga n'indorerwamo yo kwireba ko ari mwiza ra. Yewe, amagambo numvaga koko n'ay'umusazi, dore ko bavuga ngo umusazi arasara akagwa ku ijambo. Uriya bagomba kuba ataranabyigeze. Ariko se kuki wowe wemera kuvugana n'abasazi? Ni ukubera iki? Ariko ubwo wiyumvira bwose, ntiwibagirwe gutekereza aho usize za nka. Uramenye ko ziragiwe n'umwasama. Umwasama ndise ko ziragiwe n'umuhungu wanjye. Ubwo ari bara zitajya kwiruka asabiriza ibijumba, dore ko burya uko anywa itabi ari nako ahekenya ibijumba. Ye, ngo asabiriza ibijumba? Nirije bike. Ntumuzi burya itabaye isobeza impekenya. Nzaramba buriya nawe amaherezo ye ndagabura nkagaburira ubusa. Koko se angana kuriya ra? Erega ahubwo bushaka n'imbuto. Ngo iki? Twa dushyimbo twabaga muri kariya kamuga ntagiye kutumarira ku isoko. Ngo ku isoko? Birashoboka se? Ubwo ntumubeshyira? Mubeshyera dupfa iki? Ejo bundi namufatanye ikibo cyuzuye yajyanye mu bacuruzi. Utabengejejeho? Yewe, ahubwo nuko ababyeyi tuzi guhishirira urubyaro. Ubu ni nk'ubwo ingeso ze zose wakwihekura. Nanjye mpora nshaka kumuhana, nuko nyine inkoni y'umubyeyi izamba. Wa mugore we, windi yagenda kuzi kurusha uko wiyizi. Urumva, kuva nyigushaka narakwihanganiye, unyangira umwana adakwihorere, umukuramo ibihara ahungitwa, umuca mu bese akiriho. None agasuzuguro kamaze gusumba isesemi, uti hinga nsembure se tumusenyure mu isiza. Urumva bishoboka? Rekeraho se numvise. Birego ni data wihishe mu ijambo ukacika ibirenge. Nyamara ushatse wacisha make, bannya kuyumye n'imbwa y'umunyarwanda. Ugize ngo iki, nyiragatini, nyiragapyisi? Ugeze naho kunyita imbwa mu rugo rwanjye niyubakiye? Umva rero, noneho ijambo arutse pu, nukuri rukamubona haravuze ingoma. Nukomeza kunyerega imbere, iyo mpanga ndayimena. Reka nkubise njye kwifurufumbira, gira agato nkakarinda uruguma dawe. Ariko ubwo nyine uba uzi ko bimbangamiye rwose, si uko siporo yo kugenda n'amaguru ikorwa rwose. Mbabarira basi. Ahubwo se chou? Ndakumva. Ubwo ngize amahirwe nkaba ndi kumwe nawe, reka nkwibarize. Mbaza. Gahunda imeze ite se? Iyihe gahunda? Nyine ndashaka kuvuga umunsi wa Saint Valentin, ku munsi w'abakundana. Mama yangu. Ushaka kumbaza gahunda yanjye kuri uwo munsi se? Kuri uwo munsi w'abakundana nyine, numva ko dukwiye kuzawizihiza turi kumwe. Hari ikibazo se? Numva bitazorohara. Sha, wambabariye koko. Ahubwo nyibwira, kuri uwo munsi uzansura iwanjye cyangwa tuzasohoka cyangwa tuzawufatira iwawe? Bizaterwa n'icyo uzahitamo. Yego chéri, nicyo gukundira kiri. Gusa umenye ko niyo byabaho tutazamarana igihe kirenze isaha imwe. Oh no, yumvire chéri, ni ukuri njye ndumva wazampa umugoroba wose, cyangwa erega nijoro ryose twaba turi kumwe. Hari ikibazo se? Ko uhagaze urareba iki hariya, chéri? Nuriya muntu mbonye ndashaka kumusuhuza. Ntabwo, mana yanjye, ariko uriya ndabona ari Anyesi. Nabasuhuje yemwe bantu mwe. Ego, komera Nyesi we. Iyi radiyo izigiye. Mbese ubwo waje tukagendara? Oya, reka nsuhuza Nyesi. Nawe uyirimo se? Eee, urumva siporo y'igitondo nayireka se, Chris we? Yeee. Kangono tuyikomezanye. Reka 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 da, ntababangamira rwose. Gute se? Ah, nirwariye ikirenge, ndimo ndagenda buhoro buhoro, nimwikomereze. Ni urunana. Niko se Anye, uratangira cyangwa urarangije? Yewe, ndatangira da. Aka kanya nkubonye uzamuka hariya nibwo ukigera aha? Aka kanya rwose nta nubwo ndamara n'iminota 5. Kata witahiriye, umunsi ubare nk'uw'imfabusa. Oya, nanone sinasubirayo ntirutse na kilometero byibuze kandi naje. Ubu urabona yari amasaha ya siporo cyangwa ni amasaha yo kujya ku kazi? Nta kundi nyine, ubwo ngiye kubisokoza uko byogoshe, kuko nsubiyeyo nanone ntakoze na gakeya, ibitotsi byanjye napfushije ubusa rwose, ubwo naba we naba mpemutse. Kandi ahubwo mbona wabisinziriye ukabimarayo. Oya pe, isaha ya saa 11 isigaye igera yangiyemo neza, iragera naba ndi bujye muri siporo, naba ntari bujye nkahita nkanguka. None se ko wakangutse kare, kuki utahise ubyuka ngo uze muri siporo? Mu by'ukuri rero, mvuye muri siporo natashye numva nafashe umwanzuro ko ntazazigarukamo. Kubera icyo wari wafashe umwanzuro mubi wo kutazagaruka muri siporo? Hari impamvu nyine uhura nazo ukumva wareka ikintu runaka nubwo wari ugikunze cyane, ariko nanone wafata umwanya uhagije wo gutekereza neza ugasanga wahubutse ukisubiraho. Ndumva mfite amatsiko yo kumenya ikintu cyari cyatumye ufata umwanzuro wo kudakora siporo. Yewe, nta bantu bino badasanzwe bakora siporo muhuye nabo bazijemo se? Ubu se ko nza gukora siporo yanjye nkitahira, kuko nabwirwa n'icyo usanzwe aza cyangwa udasanzwe aza gukora siporo koko? Abo mvuga ni abantu usanzwe uzi neza nabo bakuzi, byanze bikunze mwahuye, wababonye nabo bakubonye. Oya, ndumva nta muntu twigeze duhura udasanzwe ukora siporo rwose. None se wankundira ukazambonera akanya ko kukubwira akantu gato, Chris? Kerekeranye n'iki? Ni akantu maranye iminsi nshaka kukubwira, ariko nyine singire ubutwari ngo ngusabe umwanya, cyane cyane ko mba nzi neza ko uhuze cyane. Ariko ngiriye neza pe ukambonera uwo mwanya, byamfasha cyane. Ubu se ko amasaha yagiye ra, ariko ukoresheje iminota neza ndabona ngifite iminota 15, wambwira. Yewe, byaba byiza iyo minota uyinyemereye ikindi gihe atari hano mu masaha ya siporo. Kuboneka kwanjye ntabwo biba byoroshye, ariko nanone iminota 15 si myinshi, nzayishaka umbwira icyo kintu. Mbaye ngushimiye ko ubyemeye rwose. Ubwo igisigaye ni ukuzabishyira mu bikorwa, ukambwira uti tuze guhurira ahantu runaka igihe iki n'iki.